Mukomeje kudukurikira muri gahunda za Royal TV ni umwanya w'ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Bugesera aho tuganira n'umuhinzi Bergmas Mugabo uhinga ubuhinzi bwiganjemo imbuto. Njye ni Fulgence Akizuwera. Umusaza Mugabo Bergmas ku myaka ye ikebaka mu 80 akora ubuhinzi mu kagari ka Mbyo mu murenge wa Mayange ho mu karere ka Bugesera. Umurimo avuga ko yishimira amaze imyaka myinshi abikora. Avuga ko mbere yabikoraga ku buryo bworoheje buvangavanze wiyita ubwa kajagari. Icyo gihe ngo nta buryo bunoze bwariho mu mihingire kuko atari yanakamenye ko umuntu ashobora guhinga imbuto nyuma ngo hari umushinga waje kubimufashamo. Bituma abona ko ubuhinzi bw'imbuto bushobora kumubeshaho kandi bukamuteza imbere. Atangira ubwo abukora, none ngo bumugejeje mu zabukuru atagize icyo yifuza cyamutunga ngo akibure. Mugabo Bergmas, nkaba nkunda umurimo w'ubuhinzi. Kuva na kera kose nakundaga guhinga, nakoze imirimo inyuranye, ariko nyuma y'iyo mirimo nafataga isuka nkajya guhinga. Ni ibintu byangiyemo kuva kera. N'ubu nta mbaraga mfite, ariko mfata isuka ngahinga. Ni ibintu bintunze bifitiye akamaro kanini cyane. Nakoranye na Mirini n'umushinga Mirini ubundi twahingaga by'akajagari, duhinga ibijumba, ibishyimbo, ibintu nk'ibyo, ariko ibyo guhinga imbuto ntitwari tubizi. Tugize amahirwe mu mushinga Mirini niwe washoboye kudufasha, ukatwohereza imbuto, tugahinga byose, imbuto zinyuranye z'amoko menshi. Tubikesha Mirini yumu. Bimwe byo rero kubibereka hariya ruguru, baduhaye n'amazi, ubu ndakoresha amazi ntagiye mpagara mba ntahinga igihe cyose, mba mpinga igihe cyose. No mu mpeshyi mba mpinga, ngahinga bikuranye n'amazi mfite nyine na n'ikidamu mfite hariya, mpinga pita ariko sinjya mpagarara. Umurimo umwe ni imyembe, undi ni ibinyomoro, undi ni za fiyensina za kijyambere. Biranyuranye mbese icyo kamuzengutse mukabyireberaho. Igifenesi ni kimwe mu bihingwa bitamenyerewe n'abantu benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda, ariko nanone ni igihingwa gifite amateka maremare kuko kidahinzwe vuba. Iki ngiki mureba uyu musaza Bergmas avuga amaze igihe kinini agihinze. Avuga ko kera neza kubera ko ngo mu mwaka iyo cyeze gishobora kwera ibitari hasi ya 20 kandi akabasha kubigurisha ku mafaranga nayo atari hasi y'igihumbi. Bivuze ngo uramutse wabihinze kandi ukabyitaho neza ushobora kubona umusaruro kuko kimara igihe kirekire kitari cyasaza. Iki ni igifenesi. Bakiti ifenesi kitanga umusaruro kandi kiraryohera cyane no ku buzima kigatunga ubuzima neza. Ubura ntikirera ariko ubundi kera rimwe mu mwaka. Kikera byinshi bura biba bihumbitseho byinshi uretse ko gitangiye guhundurura dari bisaruro birarangira. Kirero ni cyiza cyane, ni igiti cyiza cyane. Gitanga umusaruro ku buryo ikibuto kimwe kigurisha 1500. Noneho havamo ibuto nk'icumi, 20 n'ibyo, amafaranga akaza akabona ikintunga. Nk'ubu kirahunduruye kizongera kwerana n'undi mwaka iki gihe. Abaturage baragifana cyane, baragifana igihe iyo cyeze bahora barekereje ko cyakwera bakako nasarura. Kikaba umusaruro rero nyine kiboye 1500 ikibuto kimwe. Ugakora niba utabishoboye kweraho ntabwo washobora kubara umubare wabyo. Kiroshya cyane kurushya kandi ugitera mu gisimu kirekire muri metero nka 20 ndetse bishobotse 10 metero 10
kukiranye te aho navanye cyondo nabumbije nabimbisha amatafari yo kubakiza hari hasi cyane none ikisumu kimaze kuzura nera mu kira cyuta uburambe bwacyo kuva nyiteye nyine hashize nk'imyaka irenga 10 kera nyine mu myaka nk'ibiri ugiteye kigatangira kikanje kigakera buri mwaka abo gisazi kintu kirasaza ngo kiruma kira kimwe kiruma hanyuma kikazashibuka ibindi nabyo bikazera bityo kibinda bisimburanye. Igifenesi gifite umumaro munini ku buzima bw'umuntu kuko cyongerera umubiri imbaraga, kikarinda kanseri, kigatuma amaraso ndetse n'uruhu bikora neza, kirinda kandi umuvuduko ukabije w'amaraso, kirinda kugabanyuka kw'amaraso ndetse kigafasha no mu igogorwa. Biragoye ngo umugabo Berkimas abashe kumenya agaciro k'ibyo asarura mu mafaranga bitewe ahanini n'aho ubu buhinzi buherereye. Nguko abonye ifaranga niko ahita arikoresha, gusa ngo biramutunga agasagurira n'abaturage baza kumugurira umunsi ku munsi, kimwe mu bimugaragariza ko ubu buhinzi bumubeshejeho mu buzima bwe bwa buri munsi. Urebye nkatwe abaturage kugira ngo ntabwo dushobora gukurikira biraza ukarigura umunyu, ryaza ukarigura amavuta, ryaza ukarigura isabundi, ryaza ukarigura peteroli, ibintu nk'ibyo ntabwo dushobora kubara. Ntabwo wakurikira akantu ningana dodo za 50, ntabwo washobora kubara rero ngo uzamenye agaciro kabyo umusaruro wabyo icyo wakugejejeho, uretse gusa ko biba bigutunze kandi ugasagura isoko. Abaturage hano bakunda kuza kubigura hano kugira ngo nabo bamererwe neza. Mugabo Berkimas umuhinzi utuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange ho mu kagari ka Mbyo aravuga zimwe mu mbogamizi ahura nazo zituma ubu buhinzi bwe butagera kuri hashoboka. Ngo biramugora kubona inyongera musaruro kuko imbuto ahinga zose zikenera imiti ndetse ikaba inahinze kuri we. Ikindi ngo ntabona isoko, avuga ko abaturage baza bakamuhinda bakurikije nabo uko bamureba ko nta soko afite yagemuraho uretse kubibahereza. Uyu muhinzi kandi avuga ko ibigo by'imari by'umwihariko imirenge sako nka bimwe mu byegereye abaturage kandi batezeho kwiteza imbere ngo nta nguzanyo bimuha kandi aba yashuyemo amafaranga. Nyamara avuga ko baje bakareba ubushobozi afite bagendeye ku buhinzi bwe batagakwiriye kugira impungenge ngo kuko yajya yishyura ayo akuye muri ubu buhinzi. Uretse byo ingora duhura nazo kubyo umusaruro wacu tatugira akamaro nuko tutabona intuzo imiti, imbuto mfite zose zigomba imiti kandi imiti ihenze, tukabura rero uko twayibona n'amafaranga make kandi bigura menshi. Izo nizo ngora duhura nazo zituma tutabona n'umusaruro ushobotse. Ikindi ingora zindi duhura nazo nuko tubura isoko. Nk'ubu imyembe nejeje ni Kigali wazakugura umwe ukagura ijana kandi ubundi ikiro cyagombye kugura nibura igihumbi. Ubwo urumva nta soko tugira, ni abaturage gusa baza bakaduhenda nyine bakurikiza ubushobozi bwacu. Nta soko tubona rero n'imiti izogora dukunze guhura nazo, imiti irahenda hanyuma tukabura amafaranga, tukabura ubushobozi bwo kuyigura. Icyo twabonye cyo twiyegeje biriya bya sako biriya zira za banki sako n'ibiki byose ntabwo tuzi, ntabwo biteye ku byacu. Batuguriza rwose ko ikwiye ngujije gatatu kose bakandi masinzi uko bayatanga. Rero baraza bakirebera ingwate yabo, ingwate bamara kuyibona ngo ukorana nabo. Noneho gukorana nabo ni ukubitsa ukabikuza, ibi bikorwa kandi bintwara amafaranga. Ntabwo waba utanga amafaranga ngo ukoreshe ibikorwa hanyuma niwe kujya kubitsa muri banki umusaruro ibyo bashaka bibashimishije. Urumva ni ingorane duhura nayo. Rero icyifuzo iyaba nibura byashobokaga bakaza kureba ubushobozi bwo kwishyura nibyo uguriza usabira amafaranga, ntibaza rero ngo barebe ibyo byose barebe n'ubushobozi wabona byakwishyura rwose kuko birapfa ubusa bitewe n'uko bitaturutunga nk'uko bikwiye. Ntabwo bifatwa neza uko bikwiye, nk'iyo miti ntibiyibona, ntabwo byakwera bitabona imiti. Ikindi tubonye isoko rishobotse, ni byiza tukabona isoko
byakwishyura ndetse bikanatuzamura tukagira icyo twigezaho kindi kirekire ariko kubera izo mpamvu ebyiri imiti no kubura isoko izo mpamvu ni ebyiri zitukomereye twebwe abahinzi indi myaka yo ibishyimbo ibijumba ibirayi bibona isoko ko n'abaturage babigura bakabijyana hirya no hino bakabigura ariko nk'ibi bibuto nyine byacu bya kijyambere ntabwo ifite isoko rwose uyu munsi turi mu karere ka Bugesera aho tuganira n'umusaza mugabo Berkimasi ku bihingwa bitandukanye ahinga byiganjemo imbuto turi mu murima ahingamo imbuto zitandukanye ariko ubu aha turi ni mu murima w'imyembe ntabwo bigaragara ko hari imyembe yeze ihari kubera bitewe n'igihe ariko yarayisaruye yatubwiye byinshi birebana n'ubu buhinzi bwe ariko ikibazo kinini avuga ko afite ni ikibazo cy'isoko avuga ko agurisha abaturage basanzwe nabo baza bakamusanga aho ngaho yarangiza akabahereza bivuze ko nta soko rigaragara afite agemuraho ibi bihingwa bye aramutse aribonye ngo yatere imbere ku buryo bugaragara avuga ibibazo bindi bitandukanye birebana n'ubu buhinzi bwe akavuga yuko butajya burumba ariko kubera kutabona umuti avuga ko nabwo atabona umusaruro nk'uwo yagakwiriye kubona aramutse abonye imiti mu buryo buhagije yabona umusaruro urenzeho ikindi kibazo agaragaza ni cy'uko atabasha guhabwa inguzanyo n'ibigo by'imari nyamara kubwe yivugira ko aramutse abonye inguzanyo yanayishyura ayo yaba akuye muri ubu buhinzi bwe Mu mbuto z'imyembe zimwe muzo uyu muhinzi avuga ko zibasirwa n'ubukoko iyo hatabaye kubona imiti ihagije hari uburyo atangiye kugerageza gukoresha bwo gutega cyangwa kwirukana isazi zituma iyi myembe yangirika burundu agahumba kandi yari yizeye umusaruro mugabo Berkimasi nubwo akiri mu igerageza ry'ubwo buryo ngo yizeye ko hari icyo buzamugabanyirizaho akantu ni gashyashya bari mu bushakashatsi bisaze iza ku kwangiza imbuto igakunda kuza mu ndabyo iyo zitangiye kurabyo no guhungura isaze iragenda ajya muri izo ndabyo ikinjira mu miteja none igaturamo cyajya kwera kigasaduka aka ngaka kaba kari mu muti yasaze yanukirwa ni umutego yasaze yanukirwa nta kibi gikoze yitigende rwose yamagira ntibikikoze kazi kayo isubira inyuma ntabwo igifite ingufu zo gukora akazi mu mutego rero urinda izo mbuto ubuhinzi bw'imyembe ni bumwe mu bugomba kwitabwaho mu kubona imiti kuko nk'uyu urahangaha bivuze ngo uramutse utabonye imiti ihagije mu minsi mike waba nawe wahanutse nk'uko iyi iri hasi ahangaha yagiye yatakwa n'ubusimba burimo zasazi yatubwiraga igahungukira hasi itari yera ibi byose bikaba ari bimwe mu bimuteza igihombo Mugabo Berkimasi ni umuhinzi ubona ko yabishyizemo imbaraga ze zose bidapfa gushoborwa na bose akorera ubu buhinzi bwe mu gice gikunda kubamo izuba ry'igihe kirekire kimwe mu bibazo abahinzi bakunda kugaragaza cyo kubura imvura uyu we yagerageje uburyo bwo kuhira nubwo abukora ku rwego rudateye imbere ariko ashyiraho imbaraga agacukura ibyobo bifata amazi ibyo birebire birimo shitingi bishobora gufata amazi menshi ashoboka avuga ko akoresha igihe cyose akajya yunganirwa n'imvura mu gihe cyayo ariko no mu gihe cy'amapfa agakomeza gukoresha amazi yaretse ni bumwe mu buryo nabwo budapfa gukoreshwa n'abahinzi nyamara babukeneye uretse kuhira uyu muhinzi anakoresha inyongera musaruro gakondo agashyira imbaraga mu kuyitunganya aho acukura icyo bukirekire akayitunganyirizamo ikazamufasha nayo mu gihe kitari gito mu gihe hari bamwe babikora ariko mu gihe gito bakaba bacitse intege uyu muhinzi Berkimasi mugabo ngo abikoze igihe kinini kandi azi umumaro wabyo mu gukoresha ifumbire nk'umuhinzi uyu
umuhinzi yanahawe inka na leta nk'igihembo cyo kwita ku buhinzi mu buryo buteye imbere. Ibi nabyo ngo byamwongereye imbaraga ndetse binamuha icyizere cyo gukomeza kwita kuri ubu buhinzi ngo bube ubw'umwuga, dore ko yanahise abona uburyo bwo kubona ifumbire ikomoka ku matungo nawe agakomeza kuyitaho kandi ikamufasha muri ubu buhinzi bwe. Mukaruzima Animal ni umuturanyi we nawe ukora akazi k'ubuhinzi ariko ku rwego ruciriritse, atangarira ubu buhinzi bw'uyu musaza Berikimasi Mugabo. Gusa ngo agenda amwigiraho cyane ko ari nawe umufasha mu kubwitaho, kuko uyu musaza anagenda agera mu zabukuru. Avuga ko ari we mukiriya we wa mbere, ariko ngo iyo aguze anamuhira ubuntu kubwo kumufasha muri ubu buhinzi. Ndi umuhinzi uhinga amasaka n'ibishyimbo gusa n'ibigori, ariko noneho urwego rwa muze ntabwo ndarugeraho rwose, uretse ko amba hafi akanyigisha, aherutse no kumpingi mwezi imboga zigera muri 30 ndazihinga zirakura, ubwo ndiho ndagenda gake gake nyine mwigiraho. Twari tuvuga ngo twigeze kubabona muri kumufasha kuhira, nubwo twabivuze mwatubwira kubera iki wari uri kumufasha? Iyo anyiyambaje akantu maho ndaza nkamufasha, nk'uko wabibonye twariho tubikora nkamufasha kubera imbaraga nke siwe aragurisha, nanjye nijye wa mbere kubigura kuko sinareka kubivomera rige kenshi ubiryaho, kenshi singura rimwe akampa gatatu. Agaruka nawe ku kibazo uyu muhinzi Berikimasi Mugabo avuga cyo kubura isoko, uyu muturanyi nawe ahamya ko nta masoko afite ndetse ngo bimutera agahinda iyo abonye umusaruro uri gupfa ubusa, cyane cyane nk'imyembe, mu gihe nawe ntacyo yamumarira mu kumushakira aho agurisha. Uyu musaza arimo aravuga ko nta soko rigaragara afite, avuga ati n'abaturage baza bakamugurira. Ni mwebwe avuga muza mukamugurira? Nkiriya myembe mperutse kugeramo sanga insazi ziraza kandi nkareba amaboko ye atakaza, nkumva genda karanyishe, ariko ikimbabaza nuko nanjye ntarabona ubushobozi bwo kugira imbere ngo mushakire amasoko. Imboga zo zibona isoko pe, n'ibinyomoro ho gakeye, ariko imyembe cyane cyane, kuko ibifenesi hano muri mayange barabigura barabyumva, n'imyembe abana bacu turabagurira tugashaka tugateza muzehe imbere, ariko ukimbabaza n'imyembe. Imyembe mito iragurwa, ariko iriya kubera ibihenze hani wacu kugira ngo uzarekure amafaranga 100 uguri imyembe n'ikibazo. Mukaruzima Anne Marie avuga ko kuba baturanye n'uyu muhinzi bibafitiye umumaro munini, asobanura mu ngeri zitandukanye harimo n'uko babana mu matsinda atandukanye. Uyu mugore abereye umuyobozi ngo bimufasha rero gufasha abantu kumenya ubwiza bw'ubuhinzi busobanutse, akamaro kabwo mu kurwanya bwaki, ariko kandi bakanigaya iyo babonye ibikorwa by'uyu musaza bya buri munsi kandi ntambaraga abarusha, ngo hari icyo bigenda bihindura ku buzima bwabo rero, ngo kuko anabaha imbuto zo guhinga iyo batirangayeho. Abantu binanga so babagira umutima wo kugura imboga cyangwa se kugura imbuto? Ubuhinzi bwe rero ntabwo turari imboga zifite, ntiturari ikinyomoro gifite, ntiturari umwembe, ntiturari imineke, mbega niba mwarebye sinzi afite ibintu byinshi cyane. Ariko ikindi kintu namushimira, hari nk'amatsinda ya Kea tubamo muzehe, nagejeje kumwegera mubwira ibijyanye n'amatsinda, ariko namushakaga kugira ngo anyegere amfashirize imbaga nyamwinshi muri aka kagari kugira ngo nabo bumve icyo ubuhinzi bumaze, ubuhinzi nk'ubu kugira ngo afashe kugira ngo turwanye bwake muri uyu murenge nyirizina, kugira ngo twe kuzabona ibara rya bwake kandi dufite amaboko mazima. Muzera abimfashamo tukajya muri amatsinda ya Kea akabidufashamo, akamfasha tukigisha, noneho ubuzima bugakomeza. Baramwigiraho, abantu benshi bamaze kumwigiraho, hari n'amatsinda ya club y'isuku n'isukura no kurwanya imirire mibi, bajya baza bakareba akaduhingemwe tugatera, ubu nta muntu n'umwe udafite imboga kere kumwimukira. Nyine ikintu byatwigisha, uretse ko imyumvire y'abantu wese atari kimwe, ariko ababasha gutega amatwi muze n'abamureba n'abamusura batagenda kabisha bagatese, koko umusaza yarabyaye abana bose barashaka, asigaye mu rugo wenyine na kuzukuru kamwe, yarabashije acukura ikidamu nk'icyo ubona,
atera imyembe ibiti birenga ibihumbi ahinga isambu arayirangiza ariko abantu batoya ntitubishoboye kumva nawe afite agahinda nubwo muzatarabizi urakoze cyane Turashimiye mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twari mu karere ka Bugesera aho twaganiriye n'umuhinzi Birikimas Mugabo uhinga ubuhinzi bwiganjemo imbuto. Njye na Rufuja Nsakizwera, Imani barinde.